hari ibintu bijya bimufata bikamunika bikamukubita hasi. Iyo nitegereje neza neza cyane mbona bihwanye n'ibiri kuba kuri wowe neza cyane. Umwana mutoya mu minsi ishize ababyeyi be baramufashe bamujyana mu cyumba cy'amasengesho kwibeshaho. None se ku buryo nasanga yandagaye mu muhanda nkamusigamo nisamaze iki umwana asamaritse uramurira ukamutoza icyo agomba gukora akazagira icyo amara nawe. Anyway nta kindi nta kibazo nemeye kwikorera imisaraba yose gusa n'iyo ujya kugenda ujye umbwira ugiye hari ikindi byo ntibyoroshye koko. Okay nawe niwiga kubikora nanjye nzabikora aha ni gihe buriya umuntu afite ubyihano abizashobora kuba cyari nutrition n'ujye uzaryiga sibyo bana mama wawe rero niba gihumye kwabazima kubera Imana muzabona. Niba yanapfuye kandi yako wende Imana ntiyabyemera humura Imana ntabwo yabyemera ariko binabayeho ntabwo wabyakira. Sekibi we sibyo reka rero ngende wenda ndaza kubavugisha kuri telefone mbabwiye ko naje kurera nkababura akugerageza kwihangana sibyo se ngabwiye mbuze nanjye kandi urakoze ujye umbwira amakuru ya mama mbo nzagerageza ibishoboka nzashakisha aho nzabona nzaza kukureba nkubwira amakuru. Urakoze bihe byiza. Nawe reka njye kuri botike ndaje sibyo ntabwo ninda umunota umwe. Florence. Byuka. Kuniga amatwi. Kubinjye kukubwira ni inkuru nziza kuri twe. Yewe. Twarakwishimiye bitewe n'imirimo wadukoreye. Nyuma yo kunywa kora amaraso inshuro eshatu twahise tukwimika neza dufata umwanzuro wo kugira umukozi wacu. Ubu hari inshingano ugiye kujya ukora kandi ukazikora wishimye unezerewe kuko wabaye uwacu. Ntushidikanye umutima wawe kuri uwo wacu twarabyemeje turabisinyira. Ubu tugiye kuguha akazi n'akazi keza n'akazi ugiye kujya ukora ko gutambagira ku isi yose iyo kujya uzenguruka amahanga yose nta kindi tugushakira ni ukujya utuzanira abayoboke benshi. Dukeneye kubwiza umubare ntabwo duhagije bite n'abo dushaka ariko abenshi uzabaduha. Aha kuri iyi si hari abagenda biyita barasenga batabirimo neza abiyitirira iyo mana tudashaka kumva n'amatwi yacu abo nibo dushaka cyane ubatuzanire kandi natwe abo ngabo ntibabirimo neza ngo batwemere bari hagati na hagati abo ngabo rero turabashaka uranega amatwi. Uruwacu byiza uruwacu koko izo nshingano tuzazubahirize uranega amatwi uneze yombi Florence ntuzashidikanya kubikora abo bari kwiyita ngo barayikora batayikorera bajijinganya babihisha ngo bakorera iyo mana abo nibo dukeneye cyane turagira ngo tubafate neza natwe badukorere uzabakorere tuzaguha ubwenge tuzaguha ububasha tuzaguha n'imbaraga icyo uzakenera cyose ubufasha bwose tuzawuguha kuba warimitswe. Biriya wakoze byo kunywa amaraso ntabwo wabikoreye ubusa
urabara umuhango kwiriye ko wimikwa natwe. Byo mubwiye ubushyira mu gaciro. Mubitesha agaciro. Kandi si bariya gusa dushaka ngo wo dushaka cyane. Nabara bagenda basakusa rya zina ngo ni Yesu nitubishaka. Abo nabo ugomba kubagusha. Ugomba kubagusha. Ukabashyira hasi. Ukareba ko ubwami bwacu buri hejuru undi bwami bwose. Haba ku isi no hejuru. France. Wangu uritegura gukora imirimo tugutumye. Sangwe se giyongere ku byari bihari byangase byose ko biza rudushya haho rudushya ntabwo ntabwo ibintu biba ari ikibazo kimwe gusa gihoraho ahubwo no udushya none habaye kidasangwe se kumbona cyo turondogora urebure ya mwana cyose uri hano uriya wa nyiraneza ikibazo afite se ubu tuvugana mfite amakuru yuko tunashaka kumwiruka akamukura hanga kuva yagira hanga ntabwo tonigeze agira amahoro ntango yamwishimiye no kuvuga ngo rero kandi nawe urabizi ko rwose nyira neza ntako tagize yamufashije mu bukwe abamarene wa Betty ntako natagize muri makeye ariko toni ntabwo yari mu kwishimira umwana we ariko se ujukoi hawi bintu bijyana nyango na birandenze ku uyu munsi wa none ntago ndibaza neza ngo menye ngo matsiyeje bamugaba akozemo afite amavisa hari adafunze iyo tuvugiye kuko harahana ibintu bigera n'umuntu yagashyiramo reality nge ndibaza uriya mwana mu byukuri hano yari afite amahirwe yo kuba nibura ari akarererwa mu muryango akagira imico mibi yo ku muhanda aba yibagiwe kandi urabizi reka buriya mama we yakoze ibikomeye urabizi niba abaye marene wa Betty cyane kandi buriya no muri bya ibibazo Betty yarafite nawe yakoze ibikomeye n'ubundi none se ibyo bintu Tony ntago yabimenye ntago yabibonye njamwe kubitaga imbere amubwiye ati nsabira imbabazi umugore wanje arabyibakanya abyibagiwe ahora ni igise ka abantu twibagiwe usaraje ako usumye ndibaza ubundi aramuziza iki bundi de Roma aramuziza iki nanjye ntabyo nzi nise kuri ya mwana nta kintu atwaye pe hano mu rugo yaratangiye gutora indi mico yo ku muhanda atangiye kuyibagirwa none Tony namwirukana kumbizi neza yo kuri ya mwana arahita yongera agasubira ku muhanda akangara ikintu rero nagira ngo umfashe nuko wamfashe ukavugisha Tony ukamwumvisha buryo cyo atagomba kwikana uriya mwana ukamwumvisha buryo cy'uriya mwana ko namwirukana n'undi arahita asubira ku muhanda tukaba twanamubura ibyo uvuga nibyo Tony ndamushaka muvugisha ariko bo nirenze ko yaretse urumogi byagize ashobora kuba na kirungu kuko ibintu akora nibitekereza hanabiganisha ntabwo ari ubwonko bwe buri normal ubikora byanze ukunza ari kintu kibyishimo byashoboka nanjye mbibona kabisa ndetse umwana kuri amwana ari mukuru atari waba birwame na materemusi n'amateleviziyo ko ari wa mwana ushobora kutubwira ati uzi sahani hariya
cyase kuropa hariya umwana muzizi kikwere uriya mwana no guteka arabizi none se niba bizi umutima mubi ugushaka kwirukana umwana kugura hehe wahora niki ko muri iminsi runo rugo rufite ibibazo byinshi ubu tuvugana uru rugo rurimo agahimano agahimano nka umwana ntabwo arya nuko muhima oya ntabwo ari by'umwana eh ubu tuvugana na Betty asigaye yifata akavana mu rugo akagenda nta n'uruhushya yatse toni noneho kubyumva dore nejo wundi hari agasori kamuhamagaye umeze neza cyusaba cyane nakubwira ne ejo nabonye utamaranye neza na mukecuru gusa nkaho muri gushamirana sibyo asa nkaho mujya gutongana kandi uriya mukecuru abone ko ari umuntu mukuru uriya mwana nawe nabonaga ejo mwiriwe muri utsa nka bujya kumukubita ariko ndakwinjiza icyo kintu nshaka kukwihaniza no munsi uriya mwana utazamukubita uri ntabwo meza uriya mwana ni mubi cyane ariko mubi cyane uzika ejo bundi naye ndi hano akaza kanyarira nemva na urwego rukoza kamunya akunyarira umuntu kandi yo ndebye munyine mbona ari uriya mukecuru nuriya mukecuru nyine ubwe mubibamo nyine ngaze yabinkore noneho ejo nigeze no kumva ari mahambwe ngajya nkubita ansagarire anagiye mba nogeje nk'amasahani akaza kongera akayanduza cyose reka nkubwire kuba uri hano ugomba kwihangana kimwe nuko nanjye buriya nuko ndihangaha ibyo byose ntago ari wowe ubibona wenyine kandi ndabibona byinshi nanjye bigenda abagenda bankorera okay mbese ntago mbanye neza nabo ariko muri uko kubana kutabana neza nabo ntago ari ngombwa kugira ngo niba bankoreye ikosa nanjye mbibishyure okay wenda uriya n'umwana sibyo ntago ari ngombwa kugira ngo niba gukoreye ibintu nk'ibyo ubimwishyure uriya mwana nta n'ikintu wamushinze ahubwo uriya mukecuru mbese nyine wowe wumva niwe mubibamo imbuto mbi sibyo byihanganire ndakwinginze ubyihanganire wemere wihangane kuko nanjye niko mbayeho uriya mwana akora amakosa menshi bishoboka buriya kongwe muganiye niwe wabimukubwira nabo yamukoreye ibya mfura mbi no kwirwa mu mwitoba hamumena hamazi ibintu byose muri inzu yarabimaze ari kwihangana uzi ko ari igihe ntekereza gusubira ku muhanda nanone ibi byose ubu kubona ntaho bihuriye na buriya buzima warubayemo ndakwinginze byihanganire sibyo ubivuga ngo ibyo byose bikubayeho kubera uriya mukecuru ariwe biturukaho ngo ugende umubwire nabi umwubahuke mwihorere tuzi ubihorere nabo isi mbese nabizabemeza sibyo ntabwo ari ngombwa ko wagenda ngo wihorere cyangwa wiyishyurire uriya mwana nagukoreye ibyo byose basi gerageza umwereke ko akoze ikosa ubimubwire n'umuntu ariko mbabarira utazakora ikosa ryo gukubita uriya mwana hari impamvu hari icyo nshaka ubundi iyo ushaka kugira ngo ugire ikintu ugeraho uremera ukababara ariko nawe ndakwinginze unyumve ibi byose nanjye ndabyihanganira bimbaho si uko ntabibona bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse aka kanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niyihe mpamvu amujugunya mwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwica na twembi nihangane umwana wanjye nta kundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari butabyara ko ari we ngumba Anita mu muryango wacu wose njye rumba turabije nta muntu utabyara mujya kwacu twese turi bazima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite yirubate ndi muzima nubwo yenda narabona umwanya wo gumera kurya ariko icyo nkora cya mbere ni uko isezerano dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turebe icyo gukora Tracy na Arno ubukwe bwari bugiye kuba none umwana abyivanzemo reka kunyinisha ariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi ngo utangiye kunyereka
Cyose natura ku umwana. Rekezo komedi zawe. Nago wanyisera. Niba usubwenge tangira uvugisha kuri. Vugisha kuri iki ujyanye? Kuko nimara kuzana umujinya, nta kintu utsobanura. Ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu? Uyu mwana biraza kugenda gute? Ese korobata shaka umwana byo biragenda bite Tracy Narno ese ukwe burakorwa byo na byose biragenda gute kuri channel filme iri guce kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe manuka gato urayitu yibona ubu wa mbere mu kuyireba binyawiki siko mbona uko ambika umwana pampu yikoritse noneho iyo byara witeguye iyo menya series